Indangakiganiro iti dusangire ijambo. Nize ko turi dusangire ko muri kino kiganiro cyacu reka ngo ikaze wese mu kubana natwe ku televiziyo y'igihugu. Tujye kurebera hamwe igihango cy'urungano mu bihe bitandukanye, urubyiruko rwajyaga rubona abayobozi batandukanye kugira ngo baganire barebere hamwe umusanzu w'urubyiruko mu kubaka igihugu bifuza. Ku mpamvu zitandukanye zirimo n'iza COVID-19 ntabwo byakomeje gukunda, ariko hifashishwa ikoranabuhanga hari ibyagiye bikorwa. Turaza kureba umusanzu w'urubyiruko uno munsi mu kubumbatira ubumwe bw'Abanyarwanda. Turacyari mu minsi 100 yo kwibuka ku nshuro 27 jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ese urubyiruko uno munsi ruhagaze hehe mu guhangana n'abapfobya bakanakana jenoside yakorewe Abatutsi? Ariko nabyo turaza kubiganiraho muri kino kiganiro cyacu. Tugiye kurebera hamwe kuva mu mwaka wa 2016 byari muri Gicurasi kugera muri 2019 urubyiruko baba mu Rwanda ndetse n'aba mu mahanga bagera ku 2500 banyuze mu itorero ry'urunana rw'urungano rukitwa itorero ry'urunana rw'urungano, ariko no munsi hari icyo twita igihango cy'urungano. Abo bose bagiye batozwa byinshi, aho iki gihango cy'urungano batozwa cyangwa se n'urubuga bahuriramo nk'urubyiruko bakigishizwamo amateka y'u Rwanda, by'umwihariko bakigishwa indangagaciro ndetse na za kirazira, ariko nanone bakigishwa amateka y'amacakubiri yatumye Abanyarwanda bacikamo ibice bitandukanye, ndetse nanone bakagaragazamo urwango na politike mbi yagejeje u Rwanda kuri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Nanone iki gihango cy'urungano nanone ni urubuga kandi urubyiruko rufite ibikomere rukomora yaba ku mateka mabi yaranze igihugu, harimo n'ababyeyi babo cyangwa se n'abaturanyi n'abandi bose. Iyo bicaye bakaganira rero baraganira bakomorana bya bikomere kugira ngo bose bagire intego imwe yo kubaka igihugu kizira amacakubiri ndetse n'igihugu muri rusange kizira ingengabitekerezo ya jenoside. Muri kino kiganiro turaza nanone ku musozo kurebera hamwe uko turaza kureba umwihariko w'urubyiruko mu bikorwa by'ubumwe n'ubwiyunge. Ntabwo twavuga iki gihango cy'urungano ariko tutavuze ku bumwe n'ubwiyunge. Nanone turaza kwerekana nanone uruhare rwo komorana ibikomere muri no gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Nanone turaza kurebera hamwe umusanzu w'urubyiruko mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside ndetse n'iyakana n'ipfobya. Nanone turaza kureba imbogamizi yari zituma uno munsi urubyiruko rutafata iya mbere kugira ngo tubabone mu bikorwa bimwe na bimwe. Muri studio njugwaye kaze nitwandru Kareba. Reka nanone nakira abatumirwa turi kumwe muri kino kiganiro cyacu Dusangire ijambo. Turi kumwe na Iréné Mizero, akaba turutse muri Mizero Care Organization. Wakoze kwitabira ubutumire bwacu Iréné. Murakoze cyane. Iréné, urumwe mu bitabiriye itorero cyitwa itorero ry'urunana rw'urungano, uza no kubamo umutoza. Niki wabonye muri iri torero? Murakoze cyane. Nagira ngo munyemerere banze nshimire uyu mwanya mwaduhaye, nshimire by'umwihariko Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco, nshimire kandi namwe RBA mwatwakiriye. Nkuko wari ubivuze, nitwa Iréné Mizero, nkaba ndi umuyobozi w'umuryango Mizero Care Organization. Mizero Care Organization rero akaba ari umuryango ufasha urubyiruko gukira ibikomere rwatewe n'ingaruka z'amateka mabi ya jenoside yakorewe Abatutsi igihugu cyacu cyanyuzemo. Nk'urubyiruko rero natwe twasanze ayo mateka hari, ndetse hari n'abayabayemo, ariko turishimira ko u Rwanda rutazimye kandi kuri ubu rurimo kwigira kuri ayo mateka harebwa uko ataduherana. Ikibazo rero warumbajije, nibyo koko nagiye nitabira ibiganiro bya Ndi Umunyarwanda mu itorero ry'igihugu, kera bakibyita, ndumva twe twanabaye mu ngando ziza guhinduka, nyuma hazaho itorero ry'urunana rw'urungano, ubu ngubu ni igihango cy'urungano. Aho rero hose twabayemo dutangayo ibiganiro bigaruka kuri Ndi Umunyarwanda, kandi navuga ko Ndi Umunyarwanda yagiye idufasha cyane mu rubyiruko, cyane
kumva no gusobanukirwa ihame ry'ubunyarwanda nk'icyomoro cy'ibikomere twatewe n'amateka mabi igihugu cyacu cyanyuzemo. Ibyo bikomere rero twanyuzemo twaje kuza kubona ko ubunyarwanda ari wo muti, kandi tuza kubona ko ari n'igihango cyacu. Wenda ko dukomeza kuganira ndaza kubigarukaho, ariko munyemere mbabwire ko twasobanukiwe ko y'abantu bateshejwe umurongo w'ibyo bari byo, bakitwa ndetse bakisanisha n'ibyo babwiwe bitari byo, birangira nabi kugeza aho abantu bashobora gutakaza bumwe mu burenganzira bari bafite nk'abenegihugu. Ibyo tubisanga mu mateka yacu nk'Abanyarwanda. Muri ibyo biganiro rero harimo abagendaga batanga ubuhamya, nanjye ndi muri abo ngabo bagendaga batanga ubuhamya, n'abakuru bagendaga batuganiriza, ariko ubona ko gahunda ya Ndi Umunyarwanda yadufashije cyane kuri iri hame ry'ubumwe, kuko ryadufashije komora ibikomere twanyuzemo ndetse rinatubera n'umusingi ukomeye mu kubaka u Rwanda twifuza. Ngarutse rero kuri gahunda ya Ndi Umunyarwanda, cyane ko ariyo tuganiraho, yaradufashije cyane mu rubyiruko, nk'aho usanga urubyiruko rwarabashije kumva neza amateka y'igihugu cyacu batasomye gusa mu bitabo, ahubwo bayumva mu buryo bw'abayabayemo imbona nkubone, bakumva uko abantu bagiye bayakomerekeramo, bakarushaho gusobanukirwa n'uruhare rw'ubuyobozi bubi muri ayo mateka. Ariko buriya nabo birabafasha kumva neza ingaruka bahura nazo zikomoka kuri ayo mateka. Ngira ngo wenda ahangaha ntanze urugero, duhura n'urugero rw'abana bavutse ku babyeyi badashaka kubabwira uko bavutse, abana badafite inkomoko, bahunze ari abana batumva impamvu batari iwabo, abana bafite ababyeyi babo bafunze, n'abatakigira imiryango. Muri ibyo bibazo byose rero igihugu cyacu cyagiye kinyuramo, ndetse n'urubyiruko yaba rwabaye muri ayo mateka n'utarabaye muri ayo mateka, rwagiye ruhura n'ibyo bikomere, ari nabyo tugenda tugarukaho tukabiganiraho. Ariko muri rusange tubona ko mu bumwe bw'Abanyarwanda twabonyemo umuti womora ibikomere, kandi biranadufasha cyane ko abato bagenda bamenya ukuri kw'amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi, uko iminsi ihita nibo bazabara inkuru z'aya mateka, bakaba n'abigisha bayo. Dusanga rero bikwiriye ko urubyiruko rumenya aya mateka, cyane ko narwo ruhura n'ihungabana bataranabaye muri ayo mateka, kandi buriya ibyo bashingiraho bashaka kumenya ukuri birahari. Hari inzibutso za jenoside, hari urugamba rwo kubohora igihugu, hari n'ibiganiro tuganirizwa n'abakuru, yaba ari ababyeyi bacu mu miryango, ndetse n'aho twavugaga mu itorero ry'igihugu. Ibyo biganiro byose twagiye tubamo. Kuri ubu ngubu n'ibitabo birandikwa, birahari, wabishaka yabibona akabisoma. Amaraporo nayo turayabona, arakorwa ku buryo urubyiruko rwashaka kumenya ukuri kw'amateka yacu rutaburaho rwayasanga. Rero nkaba mbona mu bumwe twatojwe mu itorero, mu miryango, ndetse twiyemeje mu gusana no kubaka igihugu cyacu, ni igihango. Cya gihango nkigarutseho, ni igihango udakwiriye gutatira ibihe n'ibihe mu gusigasira ibyagezweho, kandi tugakomeza guharanira kwimakaza ubudaheranwa, resilience, duharanira ubumwe bw'Abanyarwanda, kugira ngo budufashe nyine gukomeza kubaka Ubunyarwanda, kubaka igihugu cyacu kizira kwishishanya, ahubwo tukabasha gutera imbere mu nguni zose, tukubaka igihugu cyacu cy'u Rwanda. Nibyo. Ariko nagira ngo ugire icyo umbwira ku bijyanye n'icyo mubona gishobora uno munsi gusubiza urubyiruko mu macakubiri n'ivangura
haramutse hatabayeho ubushishozi? Murakoze. Buriya urubyiruko navuga ko nta kibazo kinini rufite, cyane ko usanga icyambere rwishimiye umutekano w'igihugu cyacu. Ariko nanone ntabwo bashaka umuntu bazanaho ibibagora. Uwo muntu ninde? Nuvuga ko nta kibazo kinini bafite, ufite ikibazo ninde? Ibyo ari byo byose ndaza kubigarukaho, ariko iyo ufashe urubyiruko ubona badashaka n'ubazanira imyumvire ibateranya. Ngira ngo byakunze kugarukaho inshuro nyinshi batwigisha gusesengura, tukabasha kugira ubwo bubasha, izo mbaraga zo gusesengura. Ariko icyiza kiriho, wenda reka mpere ku cyiza, ni uko dufite ab'ibyitegererezo, kandi uburyo urubyiruko rufite ibyitegererezo nta kibazo rugira. Ikibazo kiba cya gihe hari igihe badafite ab'icyitegererezo, noneho bakajya gutega amatwi abandi, ari nabo ba bantu bari umukumbaza kuri interineti barahari. Naho ngaho biri, urebye ihakana n'ipfobya rya jenoside n'ingengabitekerezo yayo, ahenshi aho tuyisanga ni ku mbuga nkoranyambaga, ni ku ikoranabuhanga. Urumva rero urubyiruko rukwiriye kumenya amateka y'igihugu cyacu, rukamenya bya bintu nahoze mvuga uko abantu bakomerekeye muri ayo mateka. Ibyo ndabyumva Irene. Ese uru rubyiruko rwacu rufite ubwo bushobozi bwo gusesengura? Nicyo nshaka ko umbwira. Nge navuga ngo yego. Akaba buri kirere ko tukibonamo icyuho cyuko rumwe mu rubyiruko rukishora cyangwa se rukifatanya n'abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe Abatutsi, kandi ukuri guhari kuzwi. Niba bafite koko ubwo bushobozi bwo gusesengura? Ubushobozi burahari. Ikintu gikwiriye gukora ni ubukangurambaga. Ubukangurambaga buhoraho, kuko niba jenoside yarateguwe igihe kirekire, kaba tukaba tukihangana za PTSD, ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, yaba abayibayemo ndetse n'abavutse nyuma yaho, nabo baracyahura n'ibyo bibazo by'ihungabana. Urumva rero birasaba ubukangurambaga buhoraho, abantu bakigishwa. Kandi ntekereza ko birusibye nk'abantu baba bashaka gutatira igihango cy'ubunyarwanda, gahunda y'ubunyarwanda irasobanutse, kuko iravuga ko ubunyarwanda ari isano riruta kure ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyateranya abantu, kandi nibyo koko twese turi abanyarwanda. Igihango cyacu aho ngaho ntabwo ndi buguhakanye kuri icyo kintu uvuze, ariko dusuye ku cyo kibazo nakubajije mbere, icyo ubona gishobora gusubiza inyuma urubyiruko bibaganisha mu macakubiri ndetse n'ivangura baramutse batagize ubushishozi, ubona ari nk'igiki cyaba giturutse gitera hehe? kiraturuka gitera kuri interineti. Naho rwose pe, abahakana n'abaraho muri ASBL naho ngaho bakorera, nta handi. Kandi nibyo nakubwiraga, ku muntu wese utekereza ugashishoza arabyumva neza. Ikintu kiriho rero ntekereza ko ari ukomeza kwimakaza ubwo buryo bw'imitekerereze isesengura, naho ubundi umunyarwanda ni ubwacu kandi twagiranye igihango nako. Gukomera no kurwana ku bunyarwanda ni ikintu gikomeye cyane, ariko katugendere ku gipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge cyashyizwe ahagaragara mu mwaka ushize 2020, ariko kiragaragaza ko hafi 26.9% by'abanyarwanda bavuga ko batarakira neza ibikomere batewe na politiki y'amacakubiri. Uyu mubare ni munini cyane. Nitujya mu gukomera no kurwana ku bunyarwanda bwacu, turaza kubihuza gute? Urakoze. Ndabanza gushimira abakuru kuko baduhaye umurage w'umunyarwanda. Natwe rero nk'urubyiruko ni uruhare rwacu kugira ngo tubungabunge ubunyarwanda kandi dufate iki gihango tukigira icyacu. Reka ngaruke gatoya, urubyiruko dukoresha imbuga nkoranyambaga, by'umwihariko nanjye ndazikoresha. Usanga uramutse ugiyeho wasanga hariho ubutumwa bugaruka ku bunyarwanda.
ubwo rero nakangurira n'urubyiruko twese mu kubumbatira ubunyarwanda, iki gihango twahawe n'abakuru bacu, turatanga natwe ubwo butumwa. Ngarutse ku bijyanye no kwita ku bikomere byatewe n'amateka mabi igihugu cyacu cyanyuzemo, nkatwe muri Mizero Care Organization twita ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Muri uko kwita kuri ibyo bikomere usanga dufite gahunda y'ubuvuzi bukorerwa mu matsinda mato mato yitwa mu cyongereza group psychotherapy services, aho abayagize bahabwa umwanya bagasangira ubuhamya bw'ibyababayeho nuko babashije guhangana nabyo aho bishoboka. Ibyo rero bigenda bidufasha kurwanya bwa bwigunge ryapfunwe ryashobora gutiza umurindi ibitekerezo bisenya umuryango, ariko binadufasha kurema mu mutima w'ubudaheranwa resilience power muri rwa rubyiruko duha service nk'imwe mu ntwaro yo kubabarira, kutiheba no kunga ubumwe. Ndashimira cyane Imbuto Foundation kuko igenda ifasha ama initiative y'urubyiruko muri iyo gahunda yo kwita ku bibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Nasaba n'abandi bireba babishinzwe gukomeza gufasha izo initiative bakegera rwa rubyiruko mu guhangana na za ngaruka z'amateka mabi ya jenoside yakorewe Abatutsi. Ndumva rero twese nidukomeza gufatanya tukumva ko ari ibyacu, nta kabuza ubunyarwanda buzagerwaho kandi buzageraho bube ubuzima bwacu bwa buri munsi, bube mu maraso yacu, bube mu mitekerereze yacu, mu mikorere yacu ya buri munsi, kuko buriya ubunyarwanda niwo murungu ukomeye u Rwanda rwubakiyeho. Mizero, ni ibihe bikorwa mukora mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside yakorewe Abatutsi, ariko nk'imwe mu mbogamizi uno munsi tubona y'ubumwe n'ubwiyunge bw'Abanyarwanda? Murakoze, nagiye mbigarukaho. Twebwe twinjiye mu gufatanya n'abandi mu guhangana n'ingaruka za bwa buzima urubyiruko rwabayemo muri jenoside ndetse na nyuma yaho, kugira ngo turebe uko twarufasha gukira ibikomere byo ku mutima no mu bitekerezo hagamijwe iterambere rirambye. Ariko nsanga ku bijyanye n'ingengabitekerezo ihakana n'ipfobya rya jenoside nk'imwe mu mbogamizi y'ubumwe n'ubwiyunge, ahubwo bikwiriye kuba ibya buri muntu wese. Hari abantu babyishoramo bakagira ngo ni ibintu byoroshye, ariko buriya ingengabitekerezo ya jenoside ushatse wanayita ingengabitekerezo nganisha bupfu, kuko ababyishoramo yaba ari ayo macakubiri, yaba ari izo ngengabitekerezo, birangira nabi. Birangira nabi bazira gutatira cya gihango cy'ubunyarwanda. Ariko ikintu kiriho ni uko urubyiruko rukwiriye kumenya ko rukwiriye kwirinda kuba imbata, yaba ari ibikorwa bibi cyangwa se no kwifatanya n'abantu. Hari abajya kubwira ati wenda bari muri ibyo bikorwa bibi, uri mwene wacu ngwino dufatanye, ukumva ko wenda nubijyamo kubera ko ari bene wanyu, ari abanyu, bishobora kuba byiza. Ariko nge nashishikariza urubyiruko kwirinda cyane ibyo bikorwa byabasha kudutanya cyangwa se byatuma tuzanira ibibazo igihugu cyacu cy'u Rwanda, kuko igihugu cyacu cy'u Rwanda cyashyizeho umurongo mwiza wubakira ku bumwe n'ubwiyunge, iterambere rya buri munyarwanda wese. Nge nkambona ari wo murongo buri wese akwiriye kuyoboka, kuko buriya wenda navuga ngo usibye washaka kwirengagiza nkana agatatira igihango cy'ubunyarwanda, naho ubundi gahunda ya ndi umunyarwanda irasobanutse. Ibikorwa rero byacu twe dukora nko muri Mizero Care Organization, ibyo bijyanye no
guhangana n'ihungabana, n'ibyo bijyanye no kubaka amahoro mu muryango. Hari igikorwa tugira ngarukamwaka cyo gusangira ibyishimo cyitwa sharing joy. Buri gihe tuba dufitemo insanganyamatsiko zitandukanye, buri gihe zigaruka ku komora ibikomere, guhagarara mu cyuho, kubabarira, kunga ubumwe, gutera imbere. Urebye naho ngaho twebwe tubarizwa, ariko nanone natwe dufatanya n'abandi banyarwanda ya mu bukangurambaga butandukanye mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside. Yes, mu gusoza ikiganiro tubibutse ko komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge igaragaza ko igipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge cya 2020 kigaragaza ko ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda buri kuri 94 n'ibice 7%, nubwo hari intambwe yatewe muri no myaka 27 ishize, ariko haracyagaragaramo imbogamizi nk'uko zimwe muri zo urubyiruko turi kumwe nabo bazigaragaje, ariko nanone bakaba basabwa gukoresha imbuga nkoranyambaga cyane kugira ngo abigishe bagenzi babo ndetse banabashe gusubiza abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe Abatutsi nkana. Ibyo bizatuma rero n'abakiri bato bamenya neza amateka nyayo, kandi nta kwitwaza ko nta mateka abazi. Bagomba gukora ubushakashatsi, bagasura inzibutso, bakajya ku mbuga za semeje n'andi hose hari amateka menshi avuga ukuri kwa jenoside yakorewe Abatutsi, uko yakoranywe ubukana. Reka nshimire by'umwihariko Iréné Mizero, akatutse muri Mizero Care Organization. Akoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Murakoze namwe.